Previously on The Homeless Girl Season 1 Episode 34. Nyine ko tuganira njyewe nyine ko tuganira ahubwo bibaye byiza tukaganira imbere na mbere nari mfite ho kuba niberaga mu muhanda aho bwari bwiraga ndi niho nararaga rero icyo genda byibuka nari nshonje cyane ndi gushaka icyo kurya Lewisi acaho ari mu modoka agenda ata akarindazi yari asigaje nsa nk'usakiwe kubera ko nyine nari nshonje cyane njya kugatoragura ariko nagatoraguye ataragera kure abarambonye ntago nakubeshya basi ubwo ngize amahirwe wowe ukanyumva n'ukuri ntago nge nigeze niba ntago ndi umujura umutwe uri kukurya ufite n'uyu muriro si ubwo byakwijyana gute Lucky Fishe kuri kure mu bitekerezo mbona ntazi ari ikibazo mfite we ntabwo ariko cyumva Mary we sinzi no muri kubisobanukirwa neza Mary we ari kumva ubukwe bwabaye Oui mama Trishi Uraho neza yewe nanjye ndaho nyine n'umunaniro ndananiwe pe ego ko turaho rwose usibye ko nari maze igihe ntahari nyine ndi mu byiteguro nyine kugira ngo ubukwe buzagende neza urugendo ruravuna byo rero ego ko uzi muri Afurika ukuntu hagurika hari ibintu koko bimwe ubwo ngubwo nabigize nabihaye abantu barabinzanira ariko ndakubwiza ukuri Uganda rwose ni heza cyane ego ko aha turaba nyine ubwo nyine urumva ko maze iyo minsi ngaho yose ntari inaha ndacyari muri iyi mihihi bikanongo ndebe ko ubukwe bwagenda neza stress menshi mfite n'ikindi kintu bibaza ahubwo se ibintu niba ari no kubigura ugasanga iyo myenda ari kwigura sari yazishyuye kandi urumva rero uramuzi ukuntu ibintu abashaka n'ibintu byihagazeho by'amafaranga menshi ari urumva nabyo bikongera stress nawe se bikorera ikintu ndakomeza kumureka wenda nari gukomeza gukora ibintu byinshi ese niba bimubwira ndi nabyo byica ibintu byinshi ndabizi Mary yaraka none ibaze n'ishyura sara ntabwo yakwemera nawe kwishyura nta nubwo mfite gihamya ko ataranayishyura kubera ukuntu we nabonye ameze ukuntu kuri telefone ari kumubwira kumva ntabwo nawe uriya mugore nawe wabigize niyo mpamvu njya buriya rimwe na rimwe njya nkubwira ati go straight uvuga ikintu nyine twakomeje kuvuga sinakurenganya ko nanjye ndi mu bakugirwa igitekerezo ariko nanone burya gutinza hari ibintu byinshi bizavamo kandi tudashobora no kugarura ubwo yishyuye sare bakanga kuyikoresha yazanye imyenda wakanga kuyikoresha ibintu byose noneho akaba hari n'abantu urumva imiryango y'iwanyu agomba kuyitegera abakecuru abasaza akabajyana hariya mbere y'uko n'ubukwe buba gusa urumva amaherezo araba yayo nanjye urabitekerezaho icyo ubura nanjye bavuga kubwira ngo ntabwo nzi ibyo ndimo sinzi icyo ndi bubikorere kandi nanone ukuri gutyo uri kumbwira ngo ntabwo ubizi ukuri Mary ntabwo umuzi umubwije ukuri nakubwiye ibintu byinshi byakwangirika mu buzima bwanjye ese rihora biteganya iki mu gihe biraba bitekereza n'iki noneho kesi nyine byabaye wowe ubona ko uri ready ko wagenda no icyo ntabwo ndi ready yewe ndakora uko bishoboka byose nubwo bimbayeho nkaba naramye icyo kora
cyo gukora ariko byanga bikomeza gukina. ese ubundi arateganya kuza ryari? Araza uyu munsi, rero araza uyu munsi. ese bro urumva arajya kuza ibintu atabitunganyije? Nanjye nakubwiye ayo masare urumva atishyuye kuko urabizi biriya bintu n'igihe kibura n'igitonya icyo gihe cyaba ari kuvuga ko njye sinanakemera urumva arabura igihe gitonya urumva amasare upfa ngo yafata byibura mbere y'amezi cyangwa ukwezi. rero ko numva ibintu byawe bikaze bro. My guy, niyo mpamvu nakubwiye ngo njye ntabwo none ngira ikibazo nyine na n'ubu nyiri kwibazaho nyine njyewe ni ikintu uri bukore tu ikintu ufite gukora kuko nk'ubu ngubu urumva ko araza uyu munsi ibyo byose yaragiyemo ni preparation y'ubukwe so azaba yabisoje byose ariko Dani Imana ko araza aje nyine no kuruhuka kugira azajye mu bukwe ameze neza. Imana irahari Dani yaza ko mu bwenge ndaza kubona icyo gukora byanga bikuza ngo ntabwo muheruka kuvugana umva nibwo nkigera ahangaha rero ndacyari mu byo kugira nta n'ibintu ndacyarimo kubipangura nibwo rwose ibintu byose ntabwo birajya ku murongo ubwo ningira rwose nimugeraho Tricia turavugana turavugana rwose ndamubaza ariko rwose ngenzi ko nta munsi bwakwira tutavuganye turavugana cyane abari kumwe na ka gakobwa kanjye kanana baba bameze nk'ababyara ego ko hano ari mu rugo se umva tumufashe neza ariko iyo bigeze kuri Lewis ibyo bisya bitanzitse uzi ukuntu amukunda Lewis amufata neza pe ego ku mwana arisanga rwose ameze neza turaza kuvugana nanjye ndananiwe cyane ubwo nimara gukora dushe ariko ndajya muri dushe maje kugira ngo ibintu byose maje kubihereza ku ruhande naho umukobwa wacu rwose Tricia ameze neza umva mbese yaraje arisanga na Lewis rero bimeze neza ubwo ava iruhande rwanjye ari kuri Nana noneho Lewis hari igihe amudutwara bakirirwanira iyo ngiyo sawa urakoze cyane ngaho ubwo turasubira ari uri gukubura kuzindutse noneho cyane yewe rero naburambika igihe naryamiye wowe sibyo ko noneho ntangiye kumva nangiye gutora agatege ndabibona pe urwaye sabyuka aya masaha ushobora kuba wakize ahubwo buretse wereke kawuterera agatebe hano cyangwa ushyirara mu gicucu oya reka nicare ahubwo ku zuba hano nibyo byiza kuko mvuye kaniyicarira aka gatebe wajya karakwizaniye ni ko wara wicara n'akindobo biteze reka ndeke kugutera ivumbi nzikize hariya ahubwo narimishije icyayi ndavuga mu gihe utarabyuka reka mbe nkuvura ahubwo uwazana aka cyayi ariko cyangwa urakanywera mu nzu oya kazana hano ndumva nshaka akazuba kubera ko maze umwanya munini njyamye kazana hano nibyo byiza ahubwo se sinkubangamiye wari ukukubura kandi nturasoza oya ntacyo hariya ndahakubura mu kanya ariko maze kwiteho urarwaye rake ako byaje ejo bundi wari umfanyi bayivuga byihoreye gare kankuzanira agacyayi akira urabizi nta kwikompurika nta bintu by'amajage ntinze kuzana ntuzane imigati ntayo nshaka kandi urabona ngiye kukurebera none uratora agatege gute genda mu cyayi cyonyine imigati ndi gushaka
icyayi cyo nyine raki ubona ari na kamukaru iyo ureka nkakuzanira byibuze n'akagati yesu nese raki basi se urabona umaze iminsi utagera ku kazi waba warababwiye ko urwaye barabizi nkubwire rero setishi ko mbona nanutse washize rumeze undi mukobwa ni ibiki byakugendekeye gute kunanuka gusa ahubwo se ko washizeho iyo umuntu nta pita afite byibura ugerageza nko gufata utuntu tw'udusarade ukajya ushyira hejuru y'ibiryo hanyuma ukarya oya tumugira piti nta kibazo mbikora ntakomeze neza babona warihaye ibyaba abakobwa bajya gukora ubukwe ukabona rwose barinanuye ngo bareke ikanzu zizabakwira maze iminsi numva nta peti mfite ariko nyine nta kibazo suzi ko ari izindi z'umuntu akabura peti ntabwo bibaho ariko cyane cyane ku bana batoya nka ba mwebwe ntabwo muraba kubura peti kereka iyo mufite ibitekerezo byinshi mu mutwe abantu batagira peti ni nka ba twebwe tuba dutangiye gukura ugasanga nyine nta peti nanjye buriya ntangiye gukura utagiye kungana nanjye ahubwo se nashaka kwibariza ko mama mudaheruka kuvugana bimeze bite mama se oya mama turavugana twaravuganye mama duheruka kuvugana niwe wabikubwiye usubizi ko telefone kuyifata byari ikibazo yego ndabizi niyo mpamvu nanjye ndi kwibaza ntibaba babizi nyine wumve ko ba bosi bose barampamagaye bampamagaye inshuro nyinshi ariko kubera imbaraga nkeya nagufata telefone byari bikugoranye so narabyihoreye rero ariko byanga bikunze nyine nzababwira ko nari urumva nta kibazo munsi nzabigenza ntabwo cyabura nese ubu ku kazi kanyu abo babosi banyu ni abantu beza ku buryo bakumva ikibazo wagize nta kibazo ba bosi ni abana beza ndabizi neza ko bazabyumva kandi niyo batabyumva se subiza rwose wampaye imiti ugomba gukeka nibashaka ko tubaha profile rero imiti wazanye imiti se imiti rega uri umubosi yashatse kukwenzaho laki yakubwira ati izi miti na hariya wagenda ukayitoragura ntabwo yabyemera urabona umaze iminsi utabavugisha basi ubwo watora agatege uze kugerageza uri ukuntu wabavugisha kugira ngo bitazagera sinshaka ko ubura akazi pe urabizi wakabonye ukababaye umaze igihe kinini ntabwo numva niteguye kukubona wabuze akazi kawe ari humura mbe ntabwo akazi ndi bukabura kubera iyo mpamvu wamfotoye amafoto menshi ndayafite ndwaye ayo mafoto nzayabereka usibye ko mbizi neza ndishuye 100% abose bazabyumva ko nari ndwaye nta kibazo okay kuba haritabye telefone byo nyine none sinyine nta mbaraga nari mfite zo kwitaba telefone byari kugenda ndabizi laki ndabizi pe umaze iminsi urwaye waratesetse ariko ubwo ubyiyumvamo bafite icyizere ko nta kibazo kizabaho ntacyo reka tubyizere uko noneho reka kubura ndangiza aha usigure kunywa agacyayi kugira ngo mbone uko nkomeza kukwitaho nkore n'indi mirimo sibyo nta kibazo gukubura nta kibazo mu cyumba cyawe ngiye no kuhatunganya zo gusurayo hameze neza ikibazo hano ndetse yego ndaryo sawa kuki uba ushaka kubaza inka n'akayihatse ko okay ubwo simbizi ariko mama turavugana nta kibazo ni ukuri ntabwo rwose muheruka kuvugana gusa niba harimo akabazo rwose burya umwana tuvugana n'umubyeyi bari ikindi kibazo sibyo tujya kuvugana
ashobora no kugira n'utundi tuntu dore maze iminsi ntibereye ahangaha akaba yagira ikindi kintu akubwira nk'umubyeyi utavugisha mama bibi tuzajya tuvugana nta kibazo ariko turanavugana ntacyo muzajya muvugana ubwo urabitangira ariko rwose ndabona ahandi bimeze neza mwasigaye mute se na banana nta kibazo pe nta kibazo na kimwe kirimo bimeze neza ubu ngubu byose na wa muzamu ntasigaye yitera urugi akigira kwinywera agacupa umuzamu we nta kibazo yigirira pe hari igihe umuntu aza agasona reka da abura ugukingurira yasinzira icyaza wenda agira igihe gukunda gusinzira ahandi byo nta kibazo agira ntacyo buriya apfa kuba nta yindi ngeso afite gusinzira cyangwa icyitwa kuko umuntu agenda dukosora umuntu ntawuzuza byose ubwo rero ndahangayitse gira rero ushyire kuri gahunda ubu ngubu ubwo naje ngiye kujya witaho mugaburire mu gitondo 12:00 uzajya wavuye dushe saa 1 urya none ntabwo ujya uzajya urya umugati wonyine ngiye kwitaho ngiye nyine uburyo bya biro wari ufite umugero ukabisubira ese vipi zaraki mani mbona atigeze aza mu kazi umunsi wose guhera ejo ahubwo haburaga agatungo mu kubaza nta makuru yakubwiye se bari muri buzantumiza mubyo gereka ibyo bintu mu kazi nose nawe ntabwo yakumenyesheje mani izo umunsi wa kabiri n'ejo ntabwo namubonye ahubwo nari sikuzi umwenda uzabana kareka naramuhamagaye telefone ntiyitaba mbese mani njyewe sinzi kabisa sinzi mba mbona noneho abantu bose ndi kubona mu kazi mani nta kuraje bafite niba ariyo motivasiyo bakeneye sinzi nose laki wawe atangiye ibikidani aka kanya ntangiye gusiba nabi umuntu yamenyesheje laki wenda we niyo yasibye ariko abwira umuntu akamukora ariko nose wagerageje kumuvugisha akubwira gute namuhamagaye ntabwo ageze anyitaba ahubwo yasize undi muntu sinzi ngo nuwahe ngo azayimukorere gusa nyine shaka sinzi nimba ari amahoro kuko akaba yitabye umuhamagare n'ubu no umunaniro nsiringira se kubera rimwe na rimwe none nisanzwe zo kurengera inyungu byanga bikunze wawugira ko twashatse laki kugira ngo twigabanyirize ibintu byinshi kabisa wapi none ibyo bisigaye bindambira uzi kwirirwa mu kazi iminsi 2 urimo urakora akazi kawe ugakora ntabwo ciyemo cyane atangaje bane tumaze iminsi 2 muhamagara ari kompoze rero navuga gase yagiye pose byagize gute allo laki jure neza laki Nizute kavuga gakiza bakugenda cyute kubyutsa umutwe yagenze ute se warwaye nose waba utameze neza ntunatumenyeshe umuntu atameze neza uretse no gusaba uruhushya mu kazi nabo mukorana bamenye gusa ko utameze neza ntacyo bitwara ntabwo iyo umunsi w'ejo nari meze nabi ku buryo gufata telefone bitari bikunyorohera nari mfite umutwe umeze nabi cyane ariko ku buryo umuntu witabaga telefone arayireba ariko kumvikana n'ikibazo ubuse nabashije kubona uko nza ku kazi kuko mu rugo mfite umuntu urimo kunyitaho ndabizi neza ko ejo nzana ku kazi meze neza nta kibazo ariko ujye ugerageza ubutaha niba utari gukora umenyesha abantu nanjye ubwanjye bingireho nibyo byiza hano tuba dukorana tuba dufite ibintu byinshi nk'ubu nje nkakubura kandi wenda ushobora kurakara ntazi n'ikibazo wagize ariko buriya wamenyesheje nta kibazo cyaba na kimwe bose murababaje nanjye ntabwo ari jyewe telefone ntabwo nabashaga kuyifata ahubwo hakurya twiciye ejo se urabona wabona agatege ukaza mu kazi ejo byaba bikunze nzaba meze neza
nzaza mu kazi rwose. Oya umfashe kumva ko ejo dufite ibintu byinshi, dufite n'abashyitsi bazadusura hano, ndumva rero bishobotse nanagucaho tukajyana mu kazi. Nagucaho njyewe wenda kugira usibe, ariko ahubwo nagucaho ngaho kujyana mu kazi niba nta kibazo. Rwose nta kibazo kandi murakoze cyane. Rwose nta kibazo, ahubwo reka mpite nkohereza location kugira ngo uzahite ugeraho bitakugoye cyane. Sawa, ibyo nibyo by'abasirimu. Murakoze, ngiye kwita kuko nona. Okay. Gira umunsi mwiza. Yes. Yewe uziko nje hano muri salo nzi ko wagiye. Oya. Nzi ko nje kuhatunganya. None uracyahari? Nonse nabiyana ntagusezeye. Ngiye menyereye ko umara gufata breakfast uhita wirukanka. Nubone ngiye guhita ngenda ntabwo ndi butinde. Nzi ko umaze umwanya hano. Sine kugenda ntagusezeye, wewe waruje gukura ibintu ku meza. Ariko naravugaga nti n'undi uraza musezeye ati baje hanyuma. Umwanya ushize uziko wacimo nk'iminota nka 30. Mbere bigenda kuri ibintu hano nkaza bagatambaro nkanagura. Nge nagiye mu byo koza ibyombo mu gikari nzi ko wahise ugiye. Cyanaguri bugende nje kugusasira uryamye. Ibaze ngo ntari bugende. Usibye ko urabona ikirere gisa nabi. So hari umuntu rero ntegereje ugiye no kuza tugahita tujyana mu kazi n'ubundi. Ese nkeka ko mu minota 30 bageze aha ngaha nubwo igiye kurangira ahubwo ubwo niyo mpamvu watinze nawe ubundi wakabaye waje kare ikintu nabonye wubaha na akazi pe. Ahubwo si ubwo wowe ngiye gusiga koko ntabwo ugiye gusigarana ibintu. Ibyo bintu maze kubimenyera. Gusa ubu ngiyeho mvuge ngo ntagirira narabimenyereye. Bamenyereye kugira irungu aha ngaha cyane. Ariko nanone sinashana rabikemuye pe. Nizere ko ufata telefone ukajya kuri YouTube ukareba ibintu bitrendinga kuri YouTube byose. Kereka icyo ntashaka. Nkareba nkaruha amaso nshituka nasinziriye. Ninjye winanirwa. Sure. Okay. Cyaba ari byiza noneho ubwo nanjye nizere ko nta rungu usibye ko nanjye ninjya mbona akanya. Ndaza kujya nguhamagara nukomeze sibyo? Yego. Nanjye naguhamagara nubwo nabonye kuyifata biba bitoroshye ariko nakazi yo nkuhamagara rimwe nkabona ntutabye bitanumva kufite akazi kenshi. Inshuro nyinshi wowe ujya umpamagara ndi mu kazi kenshi ku buryo yo kumpamagara kugira ngo uhite umfatisha biba bigora. Yego ahubwo ngiye kumba nzi umwanya wanjye ndi buze kubona ndi free. Nshobora guhita nguhamagara ku meze nubwo nawe nguhamagara rimwe na rimwe ufata telefone yawe sinzi nkayifata. Ariko ndi kumva hari umuntu ukomanza reka ndebe reka murebe nahereye maze umwanya ndi kumva nkamwirengagiza. Okay mbanza murebe nta kibazo. Alice kuri hano? Alice, uranunguye cyane. Lewis. Ni wowe ndi kubona. Ni njyewe ahubwo se ubamo hano? Wasoje. Alice, ubamo hano? Wamuye. Oya ibyo bubyore, ibyo bubiritse ahubwo banza umbwire ubamo hano? Yego niho mba. Aha ni uba? Yego. Waruje kundeba. Uzi Lewis? What? Suje kundeba. Oya ntabwo rero nari nje kureba. Oya ni njye. Se kandi oya ntabwo ari wowe. None suje no gukora iki? Njye ibyo nanjemo birarangiye. Nyine ni njye urambonye reka Alice ntabwo rero nari nje kureba ndagusabye ibyo nari njemo birarangiye. Ahubwo njyewe ni amasaha y'akazi urabizi. Ngiye mu kazi. None se ugeze hano gute Lewis wanyumvishe? Ndakwinjiza. Lewis twaganira. Alice ndagusabye reka nigendere ku mahoro ndabigusabye sibyo reka nigendere yaba ari wenje kureba nari kuba nkubonye ntabwo ari wenje kureba njye ari byo nari nje nyine uje mu biki Alice ndabizi nagwanye Lewis wambabari ukanye Alice ndagusabye reka mama ho Lewis none
none se Lewis niba utari kubeshya uje hano uje gukora iki ubuse ni ibintu bihuriranye kuba unsanze mu rugo ku gipangu cyo mu rugo ntabwo ari ibintu bihuriranye ubuse yaraje aje gukora iki koko